kubera yuko icyerekezo makumyabiri kitari gifite viziyo y'itangazamakuru. Niyo mpamvu itangazamakuru dufite uyu munsi ricumbagira. Yego ryateye imbere, ufite itangazamakuru tutari dufite muri 2005. Gracias.
cyane sana ngiramuko natanye mifuto tube smart tube smart twe gukoresha umwanya munini ni aho dukoresha umwanya muto ku bintu byinshi vision 2020 mu kongresi hari nyingi nyingi shesha tunaza kugarukaho mwese mbaba ari makuru mwarazisomye ariko noneho arabivuze itangazamakuru ryagize uruhe ruhare cyangwa se itangazamakuru ryaganishije abanyarwanda gukurikiza iki cyerekezo makumyabiri makumyabiri ndaza kubanza kubaza abatumirwa bacu dufite hano imbere mbere kuri Dr. Kayumba iki cyerekezo makumyabiri makumyabiri cyarabaye ntabwo tuzagaruka mu nkingi zacyo ntabwo tuzagaruka ku mpamvu zagiyeho intekerezo ko abanyarwanda bose babizi cyangwa cyane cyane by'umwihariko abanyamakuru ariko iyo mureba muri za nkingi esheshatu harimo kugira ubuyobozi bwiza ubuyobozi bwubahiriza amategeko bushingiye ku mategeko harimo byinshi cyane kugira abanyarwanda bameze neza badakennye batari mukire kandi bafite ubumenyi iki cyerekezo turimo kukabakabaho kugira ngo tugisoze mwebwe nta kibonye mute cyangwa nta kibonye mute urakoze cyane nanjye ndashaka kubashimira kuba samboarde na bagenzi bawe mwateguye iyi deba ndibaza yuko ari intego ikomeye cyane icyerekezo gisigaje hafi umwaka umwe cyageze ku cyo ndashaka kuvuga utuntu dutanu aka mbere ndashaka kubanza mvuge yuko atari byo gutangira tuganira gusa iki cyerekezo kigizwe na za nkingi esheshatu ndetse n'utundi tuntu dutatu dushamikiyeho ahubwo tubanze twibaze ubundi muri iyo viziyo makumyabiri makumyabiri viziyo y'itangazamakuru iri he kuko ibyo bindi kuko bavuga katuvuge guteza imbere uburinganire cross-cutting cyangwa ICT cyangwa science ngo ubisanga mu bintu byose ari mu guteza imbere ubuyobozi ari mu gutuma kugira igihugu gifite umutekano hose ubisangaho itangazamakuru muri iriya viziyo mwebwe b'abanyamakuru mu bindusha hari aho mwaribonye ahubwo ni cyane gihugu wowe ntaho naribonye niyo mpamvu n'ubu ari nayo ngingo yanjye ya kabiri kubera yuko icyerekezo makumyabiri makumyabiri kitari gifite viziyo y'itangazamakuru niyo mpamvu itangazamakuru dufite uyu munsi ricumbagira yego ryateye imbere ufite itangazamakuru tutari dufite muri 2000 ritangira amaradiyo yo 36 ibinyamakuru bikorera onulayini birenze 80 amateleviziyo ngira ngo ageze kuri 15-16 yego ndashaka kubabaza mushyira iki ubushakashatsi bwakozwe na Pax Press batubwira ko mushyiraho ibintu mukuye mu manama ntimugire icyo mwongereho abayobozi nka Samgode yakubwira ikintu icyo akubwiye ukagifata nk'aho ari amategeko 10 y'Imana nta kindi wongeraho icya gatatu nanone gisamukiye ku itangazamakuru ibitangazamakuru byose kandi twakoze n'ubushakashatsi tubaza n'abanye n'amaradiyo n'abanye n'amateleviziyo n'abanye n'ibitangazamakuru barakennye icyakane bavuze iki ifaranga umuntu ntabwo ushobora gukora itangazamakuru riganisha kuri wibuke viziyo 2020 ishaka kugera ku bintu bitatu icya mbere ni ugutuma u Rwanda ruva mu bukene rukajya mu bihugu bibarizwa mu middle income n'amadorari bari barayashyizeho ubu ngubu ngira ngo ni 1400 ubundi yari 900 muri 2012 bayigize imbere bongeraho kugira ngo bibe 1400 icya kabiri ngo u Rwanda ruzaba
ikonome ishingiye ku bumenyi apana ubuhinzi mugeze hehe biba bivuze iki kugira igihugu gishingiye ku bumenyi biba bivuze yuko umutungo w'igihugu ahanini uzava ku bantu bakora bakoresheje umutwe apana ku isuka ubu ngubu abantu bari muri subsistence ugiye kureba hafi mirongo irindwi ku ijana y'abanyarwanda babeshejweho n'isuku ariko dr dufite za kaminuza nyinshi dufite umubare w'abanyeshuri muri za kaminuza wiyongereye dufite uburezi kuri bose ese ntabwo ari imwe mu ntambwe zerekana ko fizioventivenstwa twaragezeho kubera cyangwa se abagabo kubera ko abanyarwanda benshi umubare munini w'abanyarwanda benshi niyo yari ingingo yanjye ya kane ko fizioventivenstwa ugiye kureba ukajanisha hari ahantu hanini hari ibihagezeho mu mibare birimo n'abamaze kwiga kaminuza na secondary school ni benshi mu mubare ngaho babaze ni bangahe barangiza kaminuza bashobora no kwandika ibaruwa isaba akazi mu rurimi rufatika ari ikinyarwanda ari icyongereza cyangwa igifaransa yewe mu bintu bimwe byo nkora ntanga n'akazi nkabwira abanyeshuri abantu basaba akazi ntandika ibaru ndanigisha abanyeshuri bakaza tugenda tuganisha kuri izo nyenyeri wavugaga aha icyo nshaka kuvuga rero muri mu buryo bwa education vision benefit yageze ku mubare abantu bamaze kwiga ni benshi ariko ubumenyi bwabo ntabwo ari bwa bundi wagurisha hari ugakira n'igihugu kigakira na n'umuryango wawe ugakira icyanyuma nshaka kuvuga ni ikintu gishamikiye ku mutekano w'igihugu kubaka ibyo bita siteti ikomeye ni ikintu gikomeye ndashaka kuvuga yuko u rwanda rumaze kubaka siteti ikomeye democratic and inclusive rwandan identity imaze no guteza imbere izina ry'igihugu mu mahanga ariko kubera ko cyubatse itangazamakuru mu rwanda ntabwo rufite itangazamakuru rushobora kurivugira rugize ikibazo mu gihugu kugira ngo bamenye ijambo mu gice icyo kintu kigize umuhanzi uko yavuze ngo ngofizo y'itangazamakuru irihehe muri iyi myaka ishyirwa makumyabiri icyo ni cyo yabanje kuvuga anavuze ngo n'igitangazamakuru udashobora gufite igihugu dufite amateleviziyo ntizaba ari ingasa abanyamakuru igihumbi na magana angahe dufite ntabwo bashobora gufite igihugu urakoze mu kureta kuki yaravuze nuka muri pira ya gavanensi niho akawunti ya gavanensi niho vijoni tuwenti tuwenti ivuga kuri itangazamakuru uburyo rifite akamaro n'agaciro mu kubaka ubuyobozi muri akawunti ariko bivugwaho mu paragarafu zitarenze ebyiri ubibona nk'ikibazo kuba muri paragarafu nk'iyi nta kibazo bifite ariko noneho iyo hagiyeho politiki yihariye isa nk'aho iherekeza ya politiki ngari niho bivugwa mu buryo burambuye itangazamakuru dushaka iherekeza ubuyobozi igihugu gishaka muri akawuntebo ni ukuvuga ngo igihugu kiba cyateje kuri itangazamakuru bifite umwanya ushimishije kandi ukenewe mu guherekeza mu bihumbi y'igihugu politiki ikajyaho niyo ko dufite politiki na cumi na rimwe yagiyeho ku mirongo itatu z'ukwa gatanu yanditse neza ndetse n'amategeko ajyaho avuguruye ameze neza ariko buriya itangazamakuru kugira ngo rikore za nshingano ari vijoni ventureti ishaka ari politiki yagiyeho icyo gihe ishaka kuko politiki cyangwa se imitekerereze y'igihugu n'impumbe cy'igihugu biri muri politiki yayo ubona rwose byose bimeze neza ariko muri bya leta wajya kureba ugasanga ugenda ugaruka ku cyo dutavuze ngo vize y'indi
itangazamakuru muri iki cyerekezo makumyabiri makumyabiri irihe iri muri politiki y'itangazamakuru ikaba no muri iyo nkingi ivuga ku buryo accountable governance ayo nawe nashatse kuvuga yuko kugezaho mu nyandiko bigaragara yuko politiki ibitekerezo byanditse bimeze neza ariko noneho mu buzima bwa buri munsi ugaragaza yuko itangazamakuru rya kabiri hagaragara muri uwo mwanya ushyigikiye politiki umuntu ari gucumbagira no gukangukana kuko ubona ko duhageze uyu munsi wari kuza dufite itangazamakuru rifite ububasha bubasha kugeza kuri rya cyacu twashaka byaba nko gusa kuvuga ko twaba dufite itangazamakuru rimeze neza mu mpapuro uwashaka yabivuga atyo ariko ntabwo yakurengagiza yuko ryiyubatse ugereranyije n'aho tuvuye ariko ukurikije umuvuduko w'igihugu uko umeze aho ugana iyo ugerageje kwanyuza ubona yuko umuvuduko w'itangazamakuru kugira ngo ujyane n'umuvuduko w'amajyambere y'igihugu aho kiri cyangwa aho gishaka kujya ubona bitajyana kimwe cyose ikindi ni ukuvuga ngo amajyambere igihugu gishaka ntizemere bivuge gutyo umuvuduko w'igihugu umuvuduko maze iminsi imana baramenya n'abagitibaba mu muvuduko w'akarere ngo ni muri adeli sitati y'itangazamakuru noneho iyo ugiye kwireba usanga kandi wenda kakumujaho avuga ati amaradiyo dufite amateleviziyo dufite amaze kwiyubaka abashoramari bamaze kuyazamo ibitangazwa ibicaho ese tubona yuko bishyigikiye cyangwa ikindi igihugu gishaka aho nanjye bafite ikibazo ariko baje tubitekereza muke mbona yuko umuvuduko ni muto ni nk'uw'akanyamasyo biraturuka ku kintu biraturuka ahantu hato biraturuka ahantu hato impunde y'itangazamakuru igera mu ntege biraturuka ahantu hato ahambere ni abakuru niba abasohoka muri kaminuza nk'uko yabivuze ko ari umwarimu kwandika ibaruwa bigoranye n'abo banyeshuri baza muri uwo mugenga ngo muri kaminuza nabo bafatira muri wa muntu muri yanjye ibidoke muri ka gatibo kuko nabo ni abanyeshuri muri kaminuza ikibazo ntabwo iri itangazamakuru cyangwa ikibazo ntabwo yigisha ubwo byose umuntu yabireba ariko muri iki gihe ngeka yuko muri information era mbona yuko nko kwigisha utagomba gushyiraho bureme cyane yagaragaye kuri wowe ukigera birashoboka cyane ko umuntu yakwigisha afite inyota n'inzara kugira ngo ayiyongere agaciro biroshye cyane kurusha icyatambutse yego ndemera neza yuko n'abigisha bishoboka yuko batangiye n'igihe cyahindutse ariko nk'uko nabigishijwe ubona bisa nk'aho hari kutihinga kugira ngo bagerageze kuzamura itangazamakuru ryiyubashye muri sosiyete public trust aho ntihari intege ariko nta n'izindi mpamvu itangazamakuru bisa nk'aho ryakubiswe n'umuyaga witwa interineti cyangwa se ayisiti revolushoni noneho kuza abantu batawiteguye nawo kugira izindi ngaruka zawo bituma ryatangazamakuru biriya na biti kuri imvesitigati ngo baza avuga ashaka bifite kontenti ishobora kuba yagira icyo ikomputinga usanga nabyo bisa nk'aho byagiye bisa nk'aho ariko interineti ayisiti yaje ari ikibazo k'itangazamakuru cyangwa yaje k'itangazamakuru ategereje kubona nibyo n'ibindi hari n'ibindi cyangwa turacyabwira bitewe kuvuga ko itangazamakuru ari itangazamakuru intego yabaye hari n'ibindi bitewe n'uburyo ubibonye positive na negative positive ya mbere ni uko udashatse guhinduka ibyo wajyane n'ibihe byahindutse aribona nk'aho interineti aribona nk'aho cyangwa se ayisiti besiti midiya cyangwa se tekinoloji ko imubangamiye ariko uwayibonye akayiyoboka atembana nayo kandi akagira ibyo ayivana mu byiza reka mbaze marite se mu kanya kuko mbaza kubaga kuri gonza mu kanya abanyamakuru mu rwanda icyerekezo makumyabiri makumyabiri ntabwo turi kukibonamo ntabwo turi kubona viziyo y'itangazamakuru ese nta viziyo y'itangazamakuru ifite n'icyerekezo makumyabiri ye icyo ntekereza ni uko
icyerekezo makumyabiri makumyabiri gishyiraho ntabwo yari ishingaho abanyamakuru nitwe twagombaga kumenya natwe icyerekezo dukora ibyo ntitwabikoze ibyo rero ntegekereza ko ari amafuti yacu cyangwa amakosa yacu gute ntabwo leta ishinzwe kureba itangazamakuru waryita ngo ni ariko ni fourth estate ntabwo leta ariyo irigenewe muri pillars cyangwa se mu ngingo nkuru za z'icyerekezo makumyabiri makumyabiri harimo ikintu cyitwa inclusiveness buri munyarwanda wese mbere y'uko umunyamakuru uri umunyarwanda none twebwe kuki twebwe tugomba kumva ko nibyo mugisha yakubwiraga ko wabivuze mu nteruro nk'ebyiri ariko abanyamakuru ese ni nkeya nsebwa ni nkeya nyine ni nkeya ariko abanyamakuru bariho icyo gihe nibo bagombaga kwigendera icyerekezo ariko hari ikintu nanjye nayimaze nka samugodi na gatare ariko abenshi bari hano ariko buriya hari ikintu bifitanye isano gikomeye cyane cyadukozeho twese buriya jenoside ukuntu abantu bayivanga n'itangazamakuru bakatwumvisha ko itangazamakuru kandi nibyo ryagize uruhare runini muri jenoside radiyo cyane cyane ituma abantu bita bakarangaho abantu bari aho bihishe cyangwa se ariko icyo abantu biyibagiza cyangwa badasobanura ni uko leta ariyo yakoreshaga izo radiyo za leta ndashaka kugira ngo noneho nyuma yaho ndashaka kugira ngo ibintu bigarure turebe cyane cyane nicyo nshaka kumenya impamvu itangazamakuru nk'uko babanje bavuze itagaragara muri iki cyerekezo makumyabiri makumyabiri nyuma y'iyo jenoside ibintu byitwa self censorship mu rwanda byabaye nk'ihame umunyamakuru ataravugana na edita we ari sensori we areba inkuru ye akavuga ati aya igira ibyo bikarangira mu by'ukuri usanze itangazamakuru ryakoze ibyo ryagombaga gukora uko kutibona muri iyi viziyo veti venti uko kutibona mu cyerekezo makumyabiri makumyabiri uko mu itangazamakuru ntabwo bigaragara ntabwo usubika bibiri ibyo byose biriya icyo bishatse kuvuga ni uko mwashakaga nka paji biterwa n'iki erega viziyo veti venti imibare ihari ya nyuma igaragaza ko mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri byabonekaga ko urumva viziyo yari imaze imyaka cumi n'ibiri byabonekaga ko mirongo itandatu na gatandatu bigaragara ko bishobora kuba ari ibintu bizashoboka cumi na kabiri bishobora kuba bizakora makumyabiri na rimwe bidashoboka muri ibyo bidashoboka n'itangazamakuru rimwe muri ibyo makumyabiri na rimwe ijana kubera ko nyine nta bimwe nabo nibyo bavuga bagiye turakambakamba turakambakamba ibonza ntabwo ibiki bishaka kubera ko ayahaje cyangwa se asosiyete wa ndetse jenoside cyangwa abaturage bo mu rwanda ni umuryango mugari ntatinya no kuvuga ko abantu benshi cyangwa abanyamakuru benshi babibonamo nta cyerekezo mfite bivuze ko imboga yari yahereje kubera ibyo nashaka kuvuga n'abivuga kubera ko ikirango gifite pozisiyo zari zitandukanye zari ariko icyerekezo ntabwo navuze ngo nakurize mukanya ndakubaza ntabwo urabona itangazamakuru ntabwo tutandukanye na politiki y'igihugu sinzi impamvu barimo kwica ku ruhande ntabwo sinyega yuko bari bibagiwe yuko itangazamakuru yahabwa umwanya mugari muri viziyo veti veti ariko kubera ko hari aho itangazamakuru ruri kuganisha so ntabwo batandukanye kubera ko abenshi bavuze yuko nyine